Raporo yagejwe ku nteko rusange ya Sena igaragaza isura y'uko inzibutso za genocide yakorewe abatutsi zifashwe mu Rwanda ku rwego rw'igihugu ndetse n'uturere. Iyi raporo igaragaza ko akarere ka Huye ariho gafite inzibutso nyinshi, ugafite inzibutso 18 naho akamusanze kakagira urwibutso rumwe. Komisiyo y'ububanyi n'amahanga, ubutwererane n'umutekano muri Sena ni igaragaza iyi sura muri rusange. Senateri Bideri John Bones ni perezida w'iyi komisiyo. Komisiyo yagaragarijwe ko harimo inzitizi yuko hari ibihugu bimwe na bimwe by'ibihangange bitifuza ko inzibutso zigaragaza amateka mabi ibyo bihugu byagizemo uruhare zakomeza kwandikwa mu murage w'isi wa UNESCO. Ikindi ni uko ingengo y'imari igenerwa ibikorwa byo kubungabunga inzibutso za Jenoside n'ibimenyetso bizirimo ku rwego rw'uturere ntihagije, kuko akenshi ituruka mu mikoro bwite y'akarere. Ikindi cyagaragaye ni uko abakozi bafite mu nshingano zabo gucunga inzibutso usanga badafite ubumenyi mu gucunga ibimenyetso, kandi rimwe na rimwe bakayifatanya n'indi mirimo yo kwita ku muco na siporo ku buryo batabona umwanya uhagije wo kwita ku nzibutso n'ibindi bimenyetso bya Jenoside biri hirya no hino mu turere. Ku ruhande rw'ibimenyetso byerekana amateka ya Jenoside, iyi komisiyo ishima uburyo bwatangijwe n'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse bwo kubika ubuhamya n'andi mateka mu buryo bw'ikoranabuhanga. Icyakora ikagaragaza ko hakiri ikibazo cy'ibimenyetso n'inyandiko z'amateka ya Jenoside zikiri mu bihugu byo hanze zitarabasha gushyikirizwa u Rwanda. Abasenateri kandi bakomeza kugaragaza ko hakirimo ibibazo bitandukanye birimo n'imyitwarire mibi y'amwe mu baturage kuri izi nzibutso. Aba ni Senateri Karangwa Kirizo Roge na mugenzi we Honorable Letitia Nyinawamwiza. Baduhaye kesi ya Nyabihu, abantu batagaragajeho imibiri yari iri, noneho bongeraho no kujya kwihisha kugira ngo utazaboneka, niba nabyumvise neza. Kuba Perezida wa Sena, iki ni ikibazo gikomeye cyane, tutagomba kukinyuraho gusa tugenda dutya. Abantu bari bakwiye kugaruka bakagisesengura bakareba impamvu zitera ibi bintu zirahari. Icya mbere ni kukirebana n'imva zikigaragara hirya no hino. Nyuma y'imyaka 26, izo mva aho ziri ni henshi, kandi urebye mu by'ukuri ntabwo iyo mibiri yashyinguwe mu buryo buyiproteja. Ese haba hari gahunda ihari cyangwa se roadmap cyangwa deadline ihari yo kugira ngo iyo mibiri iri hirya no hino nayo izajyanwe mu nzibutso? Urugendo komisiyo yagiriye muri tumwe mu turere yasuye inzibutso 16 hagamijwe kureba uko inzibutso n'amateka bicunzwe, ikagaragaza ko hari izicunzwe neza ariko kandi hakaba hari naho ibimenyetso bidafashwe neza, bagatanga urugero rwo ku rwibutso rwa Nkomero rwo mu karere ka Nyanza. Mu myanzuro itangwa n'iyi komisiyo harimo ko hashyirwaho umukozi ushinzwe inzibutso ku rwego rw'akarere, kuko byagaragaye ko abazigenzura bafite izindi nshingano. Naho ikibazo cy'inzibutso ziri mu mahanga, hagakoreshwa uburyo bwa diplomasi, ubutaka zubatsweho bukegurirwa u Rwanda. Iyi raporo yatangiye mu ngoro nshingamategeko, aho mu kindi cyumba umutwe w'abadepite watangiraga igihembwe gisanzwe, aho basuzumye imishinga irimo uw'itegeko rigenga Banki Nkuru y'Igihugu BNR n'itegeko ngenga rigena ubwenegihugu. D'Antoni Gasigwa, Televiziyo Rwanda mu mujyi wa Kigali.